Nta n'uyu wasobye. Uzi yuko neza neza ninzigiye kuriduka. Yarose ari gufata. Nimara kuriduka si muzayubaka. Njyewe buri n'umunsi wa rimwe. N'umunsi wa rimwe. Gira ngo uce mubariza. Muze. Urukwakura inya tubibyira inyange. Inyange bazanye. Akadege. Inyange impaye akadege. Ngaka. Ni wa uro tugende uhura hose. Kira hano. Me. Ngo tugende. Obunyayemu unanyamuka do. Wabusobye. Kandi imbere yuko ubusobamo wamanje wasu. Inde? Wewe. Inde? Imbere yuko ubusobamo. Twarakubuze. Ndo wayo. Twarakubuze muri kaniti wari waragiye. Nindira uko byira. Oya, ibi ni ibiki ndi kubona muri iyi nzu? Aka kajuju kari muri iyi nzu ingegera zingana guca ni ibiki? Muracanyara mu buriri mungana guca. Baki? None ko muri kwitana ba mwana ndamenya uwasobye ari inde. Uretse ndabafatira umwanzuro. Hari igihe nzaje ndarara nanitse nambitse utwo tujyujyu twa nyamashashi. Kuko nje murande uretse. Murakabiri. Aho naganje wabusobyemo. Nawe wabusobyemo. Mbare kabiri. Mwese hasi mwaryamye hari. Mbare kabiri mwaryamye hari. Inde kabiri rimwe kabiri hasi. Hasi mwese. Karindwi. Ibintu ndi kuvuga nta muri kubyumva. Hano umwe hano n'undi hano. Mugire vuba. Njyewe munyare mu buriri buri munsi. Bazaje baragira ngo mama nyaye mu buriri. Bazaje baragira ngo hari sumbiri ginororeye muri iriya. Nawe abusobyemo. Mbare kabiri. Nta rindi jambo mvuze. Ma. Nta rindi jambo mvuze. Gatubanze tukubaza igitekerezo cyacu. Ndikuvuga ngo gatubanze tukubwira. Muryame hasi. Nyine kiri hano. Muryame hasi. Maze nakubwira. Muryame hasi. Aha. Wajyamo karo wabusobye. Ndavuze ngo fato umwanzuro. Wabusobyemo kandi ari ukuryama aha nkabahana. None ko wamuhaye ishashi wenyine sika ariyo mpamvu. Ishashi wenyine. Ndavuze ngo muryame hasi. Ariko ibi bintu nta biri kunyuma. Hasi. Hasi vuba. Wowe usigaye uri mubi. Wowe usigaye uri mubi. N'uyu mwana gusa mfite. None sinagiye kugenzura ndeba uwanyaye mu buriri. Nigeze ngenzura utujyujyu twanyumenye uwanyaye mu buriri. Kubera wampaye ishashi ngiye njyamaga ku ishashi. Ndavuze ngo ryama hasi nawe. Nawe. Mvuze nguki. Ma. Kakabwa unshaka hirya. Warambika hasi. Ryama hasi. Wajamye. Ahubwo weho nta n'ikinyabupfura ugira. Urareba. Hasi. Mumbwire. Kuki buri munsi mpora nanika. Ibintu bingana guca. Bazaje baragira ngo Nuko ko wanje wampaye ishashi ngiye nyirana ndaraga mu ishashi. Nabaye ihene. Nabaye. Nta n'uyu wasobye. Uzi yuko neza neza ninzigiye kuriduka. Yarose ari gufata. Nimara kuriduka si muzayubaka. Njyewe buri n'umunsi wa rimwe. N'umunsi wa rimwe. Njyewe ibyo ntabwo ndabyihangana. Koko ibi bintu birumvikana. Birumvikana koko. Ibi bintu nibyo nta soni. N'uyu. Ibintu bingana guca. Nta n'isoni mufite buri munsi. Mwaramutse. Yego. Tore. Komeza. Ibi byana birananiye. Birananiye. Waramutse. Ego. Ni ibiki byabaye ko byabaye hano? Bibwire dore ibintu bingana guca. Nabyo bigusobanurira. Ibintu utazi kugenzura ubujyujyu bwabyo ngo bisohoka bije hanze. Ubujyujyu binyaraga mu buriri. Ngoko mana ye. Ibi bintu bingana guca. Ibintu bingana ko bikuruta n'uburebure bikuturagira bivamo. Mbabarira umbwire ko niko mwabicucu ibintu bingana muruzuye. Simbaga ndi kubona muri guteretara. Ubusa muzazana abagore musobaga mu buriri. Mbabarira umbwire ibyana binaniye nyina. Bingana guca. Nibamara kuzana umugore bizagenda. Abagore bazaba imanza zabo zaba mu buriri. Niki? N'uru rwose. Naje buriya je buretse wibakubita ngaba gusobanura niko kuki wasobye mu buriri? Ni wabusobyemo. Sobanurira kuki wasobye mu buriri ubu nyoko aragera bivamo. Umwahereza undi agahereza undi di. Ubwo bujuju ubwo ajya ngo ni ubujuju. Ubujojora. Ubwo bujuju bwanyu mwagiye murabufata mukashira. Ariko muri kujahe. Muri kujahe. Kuba byayibigegera muri imbwa izi mbwa ebyiri wabyaye za nyazo mpana uzi ko manza zifite n'imirizo y'inyuma. Urakoze Imana izaguhe. Reba ukuntu ari n'ibigoryi ko ibibwa ibigegera ibiruku izi mikururanyoni si Imana ya ikuzaniraga igufwa wa mubyeyi we koko ubu ni abana warabyaye mwana Kankindi ubu ni we ukubyara Kanyi ugwishije uretse kubyicisha inkoni barangiza bakaja kumfunga ubu wabikorera. Dore imbwa hano we ndaje ndahora ndahuragura buri munsi buri munsi ni ingegera ko kuri kureba ndebera izi mitumbagane si ubu zingana gutya ubu koko Kankindi ubu Karindwi sha uyu si wateye aturutse kisiba ikiyaga cya sogokurura kandi bashakira iki yangegera ibyo mbashakira birakureba wowe dufitanye gahunda muzanora nari mujyamye ndari bitotsi we ubwo muhiriri ni ugwikimwa ubwo muhiriri ni umwe ni igitanda cyanyishe igitanda kikagiramo mwavugisha ukuri ngo iki nawe mwa ndebera uko nabyaye umuhiriri wawe udukwaye iki bwa wadukana ngegera zaguhaye ukuri urukureba kabiri wadukubi uyu sena dukoraho ninde se ubabwiye ngo yabakubise ko muri ryashishu turimbwa sindi wadukubita kwe muri nduzi uyu yaturenza amafi ubujuju bwa none nyoko kafite y'inkoni nyoko kafite uko ni yadushomo injira mu turende naziri muri ziri gukubita ari gukubita imbeho ata byasobye mu buriri mwaso ikintu kingana gutya ibintu bingana gutya bisobaga mu buriri ubu wabagira iyihe umva ko kagajuru wambwa w'ijuru y'agaciro uruntu rungana gutya nubwo gusoba mu buriri ibintu bijyana no gutereta ngo nari njya kubabwira ngo byabikobwa mbonye byambaye neza byisize tugende tuje kubitera binyuze hariya hirya no aba barateretanya amagi ngo nyumvira izi ngegera zirateretanya amagi ubwenge bwabo niyo bwacu ese wakirima arimo we ngeze mu makariso ngeze no mu maguti bari hariya hirya ayingegera we wambaho ngandebera tugende ndebera wa ngo tugende byankoni bamajije kubakubita murongeye mubabazi ubwo njye rero ahita muhobera ku kibuno urumva muhobera si ibiki ubwo buraya nibwo bubajana no kwitama mara kumobera akansoma no kwitama isi ikigwa ibijigwa bibi bimeze bike mwa kome mugiye wese ndi kubona mushoreranye mwa tugiye kureba abakobwa hano turi mubi inzoka ngaho uru rwana rwarasa naka katsi kankanze ibintu ndi kubisuhuza ngo ngwiki ni akatsi kankanze mbese mugiye mbese uru ntabwo rwansuhuje komera cyane komera mwa muri gusuhuzanya kandi mwahoranye mbese mugiye ko ndi kubona njyewe umukobwa yankoze ku karomba numva ndamukunze nongeye kumureba amahobera si nibyo mugiyemo ibyo tugiyemo ubu ibyo nibyo biba ku iwanyu ngo mugiye kureba abakobwa utangiye kudutuka ngo yagusomye no ku itama sinagutoraguraga 500 ibyo si wabisomye wowe uri n'umusazi nansoma 5 hano ndatoragura ngahe bayabari ahubwo ndazana na mama musome tuyatoragura ari menshi waba wari wumva umukobwa wasomye umuntu agatoragura amafaranga urugo ruracambara ingutiya reba ruracambara ngo ndi kubona urwaheze mu bigambo waje urarubwira reba inda simwereka ko mwasurira amajipo ye wereka ko mwasurira ijipo ye mama afite igikabutura mama afite igikabutura papa yasize yambariragaho nuko tukigura. Mundusha si imyenda. None si uri kwambara ingutiya uyifite? Izi ngutiya ni ikibazo nuko wese ukayambara. Nimfashe turi kugwa igikabutura papa yasize agipfa. Ubu ngubu kuba niyambariye dore iminyazisekindi muri kumuseka mwebwe muyobewe ibintu muvuyemo. Rekese. Hezi. Reki. Njyasi. Kwabwe nubwo turimo. Wambwira nanje ukuntu biri kunserera. Ibi byana bavuye kubikocagura bisobaga mu buriri. Aho biri kugusebya. Ngaho abantu babagamo. Mukaba muri kunsereza kandi namwe musobaga mu buriri mwambwa. Ntabwo mubizi. Mama kwa mukatira udomoro. Ngazaza arasoba. Ngo reba kuri ribondo reba ugumuhiriri. Iyi ni inkoni bagikubise. Imbeba yaguyeho. Imbeba yakuguye hasi n'uyu ni. Ni iki ngiki dore irahari inkoni. Mama asobaga ku nzu. Ni mwewe mwebwe mwe musobaga mu buriri. Kwa mukatira udomoro rwo gusobamo aranga. Biri kunsereza kandi ibyo bisobaga mu buriri. Arotaga yamusoba. Ihumuri. Amazuru gahita agaziba. Mama araroga. Araroga si yarose. Ni umupfumu. Mama afite n'inzoka. Mutangiye kubishira kuri nyo. Mama izi menya ari n'imbwa ubwo mwe muri. Abantu babaga musoba mu buriri. Kwa kunoga ngo nibizangarure ntago rubizi. Abantu babaga musoba mu buriri. Mubishiza kuri nyo. Ni kariso yaracitse. Ntabwo kibizi. Mubishiza kuri nyo. Ya mama, ikariso ya mama yaracitse none yambaraga kugira kuja kubimubwira. Yakatuje kubibwira. Tuje kubimubwira ko mumubesha ngasobaga mu buriri. Kandi ari mwewe. Tugende tuje kubivuga. Mukomere. Tuje kubare. Tugende tuje kubare. Tugende tuje kubire. Ko musobaga mu buriri. Tugende. Nimubwire mama. Wowe uvuze. Wowe uvuze ngo asobaga mu buriri. Kandi mama arasuraga gusa. Si biteye. Reka babibwire mama. Ukwandika ibyo byinyo ukubinya cyangwa mbe maze mbako tubabeshe ko dufite amafaranga. Yaka! Nibiki wabwa? Umva mugake mbabwire. Ni tubabwire ko none ngamutubwire. Ugiye kunsaduka wo mubi. Nubundi je mugiye kwenda muvuga bwa bucuti bwawe. Dufite amafaranga. Iyo mbonye amafaranga ndasuraga. Mitega uri gusura mu bantu ntabwo wazoje gusura ku ruhande. Yakabitangiye kugukatagura umurwa musuzi igisuzi. Sindakosheje kuba numvisha amafaranga. Yakari ibishimbo byahagaze. Yaka iwanyu mumaze kangahe mutaye? None nimba tuza nica. Mugiye mu bintu byinshi bwo. Se mu nkobisi soko kusiba nkobisi. Tujye tuje no kubibwira nyina. Ibi no kubibwira nyina ko bamubesha ngafite ikarisi nukaga tujye ngo yaraboze. Babasa murabibona mugaruke babwire. Kwino. Babwire baje. Gira ngo uca mubariza. Muze. Urukwakurinya tubibyire inyange bazanye. Akadege. Inyange imaye akadege. Ngaka. Ne wa uro tugende uhura hose. Kira hano. Me ngo tugende. Ndebe. Warahamye ntibigiye. Burasa bigiye gute ariko abakobwa bigiye gutereta nibo bancekeje ayiga mana. Natasi wa muntu we. Kugira ngo ababyeyi babyaye si bakwiye gusabira nicara hano dore nta nagatebe yiguriraga. Uba wiyicariye aho. Kanda mpengamye. Anje rero buriya burareka. Ari abana bawe ariko waba hari amazi yo kwiteka. Mana nta kintu ntakoze. Ariko ngiraga ngo binabunyariraga mu bwera. Uzabicunga nijoro uraruhagaze impande yakabangu yakabangu jenyere byasi nyiri ndagusuhuza sinshuri 9 urabeho urabe cyo genda dore ni no bagiye tukwibwire baho urabeho uri kudusuhuza uraduikiwe nakwicara amugore sinuwa ntabwo turica ntabwo turica twe tuje ibintu bituzanye bo mu makarindwi tugeze hariya ku muhanda si mwakwicara ntabwo turicara ngo turagiye nakubyaye yicaye turagiye izo nkuru munzaniye mu kazinda tuzi tuvuye hano mu kanya tugeze hariya ruguru duhura n'uyu muhungu baravuze ngo wambaraga ikariso yacitse mu kibuno bya byana byawe. Ngirananukaga ngo uyisobagamo ngo ufite n'ikindi gikabutura ngo wambaraga ngo ise yasize igikabutura ise yasize birabivuze byose biragusebya ngo n'ikijipo wambaraga cyane n'abakubite ngo basobye mu buriri ari wowe ibyana bisobe mu buriri bigire gute none birangiza bije kunshiraho ubwo baravuze ngo ni wowe busobye utabizi bari kugenda mu muhanda bari kubivuga hose ngo wasobye mu buriri bakubitiye ngaho reba si wagendesheje burasi kibuye ahantu hose kurya ibi bicucu bibi yacwa n'amagare dore uko bimeze mu mwewe ubu sinarabyaye ingegera ivoyoma gusa mbona ukuntu bigusuzugura ubu sinda wababyaye kiburi ukabyara igikuru mwigize abagabo muri runo rugo niba munyara mugakumva murasimbizi buretse ibintu birimo ni nk'ibigoyi ibigoryi si guca ibicucu kari abantu babaga ibintu bari gukora ngore buranje nta byasa gusa ariko nka nyoko si yaterekeraga ewe nka nyoko si yaterekeraga mugiye hese hagira uwinjira muri iyi nzu ndahita musaba urwo.